Asiki none ubu twariye. Nimba ari uko igisirikare kirushya. Agoroka nyakufura muhetse, wajyaga hehe? Hari uwari waguhamagaye hano? Dore nguriya fandi nguri. Eh, bandi ya fandi. Fandi, nawe uje muri kize se? Kijinga cyo hasi cyo ushaka ubucu cyo ndi kubika cyo hasi hasi vu bose pompashe 500. Tera 500 ushaka. Cyo. Shyuha. Shyuha. Shyuha wa kijinga. We. Shyuha. Uri mu biki wa mukaritasi? Urimo urakina nanjye? Shyuha sha, ubwo ntabwo uri kumva ko fanda avuga. Hasi vu hasi pompashe ntabwo ibyo mvuga. Urumva umaze kubyina urutugu rwasunze ijosi, iminsi wize urumva wahangara umwarimu. Hasi vuba. Gita ikintu cya davete rya. Urimo urakina nanjye? Pompaje 700 vuba. 700? Agaruka watera pompaje ya Karitasi. Gute? Gira vuba kandi kunda mu maso ntabwo byemewe. Urumvika? Hasi vuba. Hano ntabwo mwaje mu miteto sha. Manura ikibuno. Ariko safanda ni ukuri kw'Imana ngenda ananiwe. Ntabwo hano tunanirwa ingabo z'igihugu. Uwambabariye. Umwanzi nakwirukanka ruzamubwira ngo urananiwe. Kandi narabikubwiye. Mu mutwe. Gira vuba. Hano nta miteto. Urumva? Uriruka ndaribashyiramo. Hasi vuba. Iri ni ikosi ryo kurinda igihugu. Ni abakaritasi. Ndongera kumva umuginga wisoza hano azana ubucucu ku ikosi, ndahita mubika isasu mu mutwe. Mugomba kumenya icyabazanye hano, turumvikana? Yesa. Ntagira igikaritasi nongera kubona kizana ibintu by'ubuzezo hano, turumvikana? Yego yesa. Kandi niwe ndi kubona uri kuzana ubucucu hano. Umuntu waje mu ngabo z'igihugu ntabwo aba yaje mu miteto. Nta nzara, nta bwoba, nta nyota, kandi nta gusura inyuma, turumvikana? Asiki none ubu twariye. Peti ngo kurya sha, ongera uvuge neza ntabwo mbyumvishe. Wagikaritasi ukanacira hasi. Uzi icyakuzanye hano? Wa mukaritasi ushaka kubyimba wowe. Urabizi ariko afande, urabizi ndatashye. Kise ni igiki uri kuntunga? Nanakimahanyura cyose nkagishwanyuza. Urumva? Ukaza ungaragura ibintu byose wankubitiye aha ngaha, abantu bose babirebaga. Urumva? Ndayitashye. Usemo gutaha. Ndatashye. Urumva wataha? Ndatashye. Uri kubona hano yuzuye imiryango yo gutambuka. Uri kubona gate zihari? Zirahari. Endelea. Toka kure, ngaho taha. Niko afande. Ubonye ibintu wankubitiye aha ngaha jye naza kubyihanganira. Ndatashye, urumva nishaye ngende mbwira iwacu ko igisirikare kinaniye, urumva? Naje inaha ngaha mvuga nti nje mu gisirikare nje gukorera igihugu. None rero ibintu urimo nzamuraho umutwe ubyimbye bro, natwe twari abasore bro. Nagukubita noneho niba ngiye uri kuza ndahatisha by'imbunda nabyo nkabifata nkabivuna, uretse ko ubu nkwihoreye. Noneho kugira ngo ubyemere. Urumva wabyimbye amasaha abiri umaze? Ntabyo kubyimba bro. Ntago yewe njya kuza bambwiye yuko wahinyuje umugani urutugu rwasumbye ijosi. Igo sha Peti. Utaza utongera no kunkuzaho icyo kintu bro. Dore amarembo ngari. Nakumanyura gero. N'ingofero nayifata nkayihengamisha kugira ngo nabyemere. Nanjye nayijombamo, bro, nanjye nkanjye nkakuyobora. Urabizi, ndatashye, bro, n'ikindi gihe, broski. Iwacu ntabwo ari uko nguko dusuzugurwa, bro. We, simama juu, hejuru vu, hejuru juu, mutoka vuba akukubabona bikwasha. Haguruka, haguruka, gira vuba. Ariko afande, ni Gira ukuri kabagira kw'Imana. Bagenda basigaye ngo wiyemeje gusigara ugakora ikosa. Haguruka se, haguruka, haguruka vuba, simama juu, juu, mutoka. What? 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 Hagarara hamwe. Kugenda ukanyereka mugenzi wawe yacikiye aho muginga. Ariko nubwo ngo haha. Gikaritasi nutamuhiga ngo umubone. Ubu ntabwo yaciye. Urangira uno munsi. Ntabwo yaciye. Dore vuba. Ariko ni ukuri kw'Imana, afande, igihe wankubitiye nta musirikare nigeze mbona umeze nkawe. Yewe, uri kuri murareba ntameze nk'abasirikare. Uravuze ngo ntabwo ndanatojwe. Ndongera kumva ijambo riguturuka mu kanwa ngo ntabwo ndi umusirikare, ndahita mbonana nawe. Ugomba gushaka mugenzi wawe hasi hejuru wa mukaritasi, turumvikana? Ntabwo se, afande, ubundi yagucitse utamuri? Hano kuhaza ni Nyine uburenganzira bwawe, ariko ntabwo wahava ku burenganzira bwawe. Mureka azenguruka no mu mashyamba yose, nabura ahanyura afite arataninga baka hano, turumvikana? Cyangwa ahuye n'inyamaswa zimutatanye nk'ibicu, tuzashyingure imbaga. Igihe nakuboneye rwose, afande, narebye ibintu ukora mbona ntabwo uri umuntu rwose. Njye nakubikamo isasu rero. Njye narikubikamo. Utazagira ngo njye nakoze ikosa wowe utaranavuka, petit. Ibyo rero wivugishwa ngo urananiwe, twe ntabwo tuba twananiwe, uri kumva? Shaka ko nongera kukubona mu maso ni ikosa rikurikira. Tugiye kwiga koga hepfiri mu nyanja, apana ibyo kwivugishwa ngo utinya ibikeri. Harimo ingona zitema. Uriya mukaritasi ndaje mwishakira. Ariko akoze ko kavande, reka nkubaze, navuye mu rugo nzi ko nje mu bintu bizima, none ubu ngubu ugiye kundisha ingona. Reka nkubwire wa mukaritasi we, iyo miteto n'imijanyango twayisize inyuma, uri kunyumva neza? Cyangwa ayo matwi mbanza nyababuze isasu, banze wumve ko nta n'imishinyiko tuba dufite hano. Ngona hariya zirabahira abajama. Yeee, uriya mukaritasi wanyicikishijwe mu masegonda 0 arahita abona ko ngewe nta mikino ngira hano ku ikosa, wa mukaritasi. Akoze ubu avande se, ubundi uyu ni umusirikare, ni umutwe w'iterabwoba najemo, harimo ingona. Afande, ingona se, dore nguri aragarutse gusa ntasanga, reka ngende ku mazi ahansange. Akasema nafani nagaraza ngaha. Afande, nawe nawe nabona umuhungu. Mvuye kugibona k'agatelefone k'akintu umumagare mu rugo, ibintu byakaze. Ariko wowe ubujura bwawe ni ubwa kera koko. Mbabara ujye umuha amagambo. No mu gisirikare uzabukora koko, mwana. Dore cya gicucu ushaka nacyo kiramanutse wese wikosi rirarangiye, none uri ukuntu gisa ndagaseka. Niyo mpamvu dore nanjye nagize Imana kuba narageze aha. Cyane umuginga nta na simukadi yashyizemo, ndagaswe nyingira. Nicyo cyaguhima kabiswe. Ese sha, afande yageze ahangaha? Ari hese wa gicucu? Kize ko cyiza kiri, ariko iyo miteto ibyana imbaruka ari byo mu bakire, iyo Ubu miteto noneho- mama ufite niyi. Hasi noneho urasa gute? Ako nizere ko cya gicucu gifite amagambo menshi cyo cyamaze gupfira hariya ruguru. Ntimumbwire ko iyo ariyo ya nyanja bavugaga tugiye kuza kwinikwamo. Dore ni iyi ngiyi, mu kanya ariya mafi niwe wategereje nazira. Bababwiye ko mugiye kuza mu mazi kudakuramo uwo mupira se wa gicucu, ubundi kiravava kura. Bakuyemo, ubu Kuramo vuba vuba. Twebwe ari imikino. Cyangwa umuntu abanza no kwinikemo, ubanza ureke ibintu noneho biba biri nasiri. None se- Natubanziriza umuginga. Reka mbabwire, ni ukuri kw'Imana. Ase gushaka kuri murareba bimeze bituma. Uriya musirikare ibintu yankoreye biragatsindwa Tuzanye, n'Imana. Wewe musirikare se, afande kadaru yagiye yibereye mu Tuze tubwire neza nta gihunga. Ese umwamba we mukanyereka ko kahantu nakicira ko koko ndabyanyobeye? Ase ubu ninde wagukoresha ikozi? Afande ntabwo ari mu kigo ubu ngubu, niyo mpamvu mvuye kujya buri ino None se telefone. uriya musirikare wundi waje akankubita agiye guhiga. Wowe musirikare. Wa wundi se wari wambaye Yama! imyenda ya gisirikare? Oya, ariko uriya ni umusirikare. Iki? Utambwira ko ari kuvuga cya gicucu. Cya kintu cya gifite imbunda ebyiri ra. Ibintu Shyaka se? yankubise. Gicucu uriya ntabwo ari umusirikare. Banza ari Shyaka hari ntabwo. Uriya mugira ntabwo ari umusirikare wa gicucu. Eh, Uriya ntabwo ari umusirikare. Cyari cyambaye akagofero. Eh. Ishyaka ndagaswe. Ni Shyaka. Yo, ntabwo karanga. Ahubwo afande none naza urapfa noneho. Wowe urapfa. Kiriya ni igicucu ngo cyari cyaje. Ahubwo se Ntabwo ari umusirikare. ahubwo ni urucucu n'urwaye imana. Muvugisha ukuri. Uriya ni mugenzi wawe. Uriya ni umugenzi nawe ni mushyashya. Mugenzi wawe ni mushyashya nkatwe. Ahubwo ugira vuba vuba uri mu mazi. Akaba yankubise kuriya. Jya mu mazi ahubwo uraje None ukubitwe ziriya mbunda nagira ngo atandase.